nuhe mukino wakinnye mu marushanwa ukabona gukomereye kurusha iyindi, ese nuwe watsinze ukishima? Umukino wa mbere wankomereye ni umukino wa bwa mbere yinjira mu Rwambariro. Uwo mukino warangoye, nubwo nawutsinze warangoye cyane, kuko uko nagiye muri competition meze ntabwo ariko natashe. Ubwo nyine ukumva ibyabaye ntabwo byari byoroshye. None umukino wanyorohe competition. Mbere y'uko ujya kuri uwo mukino wakoroheye, kuri wagukomereye n'uwakinnye ku nshuro ya mbere 2021 birangira n'undi wabaye champion. Ubu iyi midari yose tubona uko ari 4 wagiye ikina ukaba champion, ariko wagukomereye muri iyo yose ni wakinnye 2021. Ni uwo mudari wa mbere warankomereye, usibye ko noneho nta n'uwo nigeze ntwara. Byanditswe ko nawutwaye ariko ntabwo nigeze mutahana nk'uko izindi nazitahanye. Byabaye ngombwa ko ntazi uko byagenze, babara ko natsinze ariko ntabwo nigeze nahana.